Icya mbere cyo kwishima nuko tubonye amanota 3. Icya kabiri ngira ngo ndaferesite umutoza kubera approach yafashe yo gukinisha aba force 9 kubera gasogi yakinaga ariko ukakora possession sterile. Inshuro urebe shota mu izamu kazibura. Ariko uyu munsi ngira ngo bare efficace bataka mu izamu bona bafite inyota. Ntekereza yuko ni umukuru usanzwe kubataka dufite kureba kubona niba uriya muhungu danduka ukabona maripango ukabona akbar inyuma yabo kazi ukabona Rivaldo. Ntekereza ko yari kuba yavuye muri match atsinze ibitego bitatu n'amahirwe make yagize. Ntekereza ko icyo ngicyo nicyo kwishimira ariko nanone nkanenga bikomeye defense yacu kuko yatanze kado zitabaho. Nta gitego na kimwe cyovye atsinze bavuga ngo ni gitego merite kuba yakiruhika gikorera amaherero ubona y'umugaridiye ukabona amaherero y'umudefenseri ukabona ni ibintu birango by'akavuyo. Ariko ubwo tugiye kujya mu kiruhuko hari umudefenseri wundi tugiye kongeramo. Ntekereza ko ashobora gukorija avec maturité afite. Ndatekereza yuko ikibazo cya defense tora tugishoje ubwo ni no kureba ese koko abataka dufite bazemera kuzajya bicara kuri bench hagakina abandi ba milieu offensif kuko nabyo bitanze umusaruro ko ndebye shot on target gasogisa ko arifite nka shot on target 10 net chances zirenga 7 bariyemo nibitego. Ntekereza yuko ibyo bwabyo bikwereka ko abakinyi bahagera. So ndumva harimo ibyo kwishimira harimo ariko nanone ibyo gukosora ibyo twabihariye staff technique. Perezida twabonye muri deuxième mi-temps ujya muri vestiaire abahungu ababwiye. No nababwiraga ko kameme harimo ikintu barishyira kuri pressure bafite ibitego bitatu ukabone baratakaza ibitego biraho bagomba gukina umukino wabo nta kibazo kuko Kiyovu wayibonaga yuko mu byukuri mu buryo bushoboka bwose irasufura sibyo ifite abakinnyi batari babi beza ariko nanone badashobora kumakinga quality dufite z'abakinnyi the likes of Maripango the likes of uriya Osman Dumbe wakinaga gatandatu the likes of Joseph the likes of Rivaldo ushobora kuentertaininga abantu n'ibindi byose ariko urakabona baro turazitakaza mu buryo buri hovyo nabwira mutuze dukine ntago cyo ari ikipe mbi ariko none ntago ari ikipe igomba kudushyira kuri pressure ariko ntekereza yuko mita ya kabiri bagerageje gutuza nubwo Kiyovu nayo yagerageje kuza yiminjiremo agafu ariko final le meilleure équipe yatsinze gasogi ni sawa cyane kuri Kiyovu ntekereza ko nibisanzwe yitaje ikinyima international break mwitege gasogi hinduka kuko ntekereza yuko kugeza uno munsi ngiye kongera ku dedicating more time kuri gasogi more seriousness more aggressivity from me more pressure and more prayers kongeramo kuko turongeramo ligne d'attaque ntago twakomeza kwatakisha aba milieu offensif gusa muri defense ndumva atari ibanga turongeramo umwe mu bakinnyi one of the biggest international player bacu ariko b'abanyarwanda kugira ngo tugabanye ikibazo cy'abanyamahanga ariko ndatekereza yuko byanze bikunze tutitaye ku kiguzi bizadukuta tugomba gushaka kumwataka uri ku rwego nubwo yadukinira amezi 3 ariko akaza gukemura ikibazo gihari tutitaye ku kiguzi cyose tuzamugura no nta ibyo byo wenda sibaga kugeza no munsi hari byo tugomba kuzuza ntekereza ko ama test medical test zararangiye ibisigaye no kumwintroducinga nemeri bayisenge